Uyu munsi hano mu mujyi wa Strasbourg abanyarwanda benshi abatuye mu mujyi wa Strasbourg abatuye mu yindi mijyi ituranye nabo n'inshuti zabo inshuti z'abanyarwanda bitabiriye ubutumire bw'ubuyobozi bw'umujyi wa Strasbourg na association ishyirahamwe ry'abanyarwanda bitwa Amariza ya Strasbourg kugira ngo batahe bagaragaze ibuye ry'urwibutso ibuye ryo kwibuka ubuziraherezo Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda na kane ni igikorwa gikomeye cyane ni igikorwa gikomeye ku mpamvu nyinshi cyane cyane icya mbere kugira ngo abarescape abacitse ku kibuga cya Jenoside babone aho kuruhukira babone aho kwibukira ababo babone neza ko ababo Abatutsi bishwe muri Jenoside bahawe agaciro ni n'igikorwa gikomeye cyane muri uyu mujyi wa Strasbourg aho abafaransa bashaka kwiga amateka bashaka kumva jenoside mu Rwanda uko yateguwe uko bashyize mu bikorwa banabona ikimenyetso cyo kuvuga ngo jenoside ntigahakanwe na rimwe kuko nk'uko tubizi jenoside irategurwa igashyirwa mu bikorwa indunduro yayo ikarangirizwa mu guhakana ko yigeze inaba ibuye rihoraho kwandika mu ibuye ku buryo butazasibangana ni ukuvuga ngo ntihakagire ubyibagirwa abacu turabibuka abacu twarabakundaga abacu ntituzabibagirwa na rimwe ntituzemera ko babica bakanabasiba kuri lisite y'abantu babayeho kuri iyi si yacu niyo mpamvu ni igikorwa twashimye cyane ni igikorwa mu izina rya leta y'u Rwanda naje kwitabira no gushyigikira icyo gikorwa kikaba gifite impact nini cyane ku munyarwanda wese kuko niho tuzajya duhurira buri kwezi kwa kane twibukiraho abacu ntabwo byabaye ibintu byoroshye twarabisabye kuva imyaka icumi none umujyi maire Gana Roharis meya w'umujyi wa Strasbourg wari uri mu Rwanda muri mu kwa gatandatu k'umwaka ushize akabyemerera imbere ya Sena n'imbere ya CNRG n'imbere ya Ibuka France yabigejejeho turishimye cyane mu bwanjye ku giti cyanjye ndishimye cyane kuko nari maze imyaka icumi yose ndwanira iryo buye nararwanyijwe ariko icy'ingenzi ni uko iyo stele irashinzwe iyo stele iri hano iyo stele iri kuri Capitale de l'Europe umujyi ukomeye ntabwo ari umujyi mu tundi tujye ni umujyi strategique ku mateka y'Ubufaransa ku mateka ya Jenoside ku mateka y'ubwiyunge no kuba bemeye barishinze nuko habaye reconnaissance ikigaragara ni uko mu Bufaransa ibintu bigenda bihinduka hari abantu benshi bahakana ariko hari na benshi biyemeje yuko ukuri kugaragara hari benshi biyemeje guharanira ubutabera niyo mpamvu ndetse itegeko rihana jenoside ryatowe kugira ngo mwarabikurikiye ndetse hagashyirwa n'umunsi wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku itariki ya karindwi mu mijyi yose basaba abayobozi b'imijyi yuko iyo tariki yubahirizwa biragaragara ko intembwe ikomeye igenda iterwa biragaragara ko inzira ikiri ndende ariko ubushake tubona muri benshi buraduha icyizere yuko ubutabera no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Bufaransa nta kabuza bigiye kugenda bishinga imizi icyo dutangiye kubona rero ni uko hari imijyi myinshi iduha inzibutso hari hano hari Paris hari Toulouse hari henshi bikaba rero byerekana yuko abategetsi notama da recolectivité locale bakangukiye kwibuka abatutsi bishwe muri 94 ariko ntibihagije tuzakomeza tubwire n'izindi zose kugira ngo buri komine yose mu Faransa izaduhe aho tuzajya twibukira ariko nanone tukaba twifuza ko kandi dutegereje ko no mu rwego rw'igihugu baduha uwo aho kwibukira kubera yuko kugeza uyu munsi ni les élus locaux baduha izo stele turindiriye rero geste au niveau national